Murabibona murabizi mugacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi uteye kurivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye turi kumwe na Pastor Peter Musisi Pastor muramumenyereye adufasha mu biganiro bitandukanye birebana na politike n'ubuhanuzi Pastor uramahoro ya turaho turashima Imana twiringiye uko nawe mumeze neza kandi nuko tushima n'umurimo mukora mwiza ugamije kwamamaza amagambo nk'aya ngayanye n'ubuhanuzi bw'Imana ariko duhereye kuri politike nyine iri mu isi kuko politike nizasohoza igomba gusohoza ubuhanuzi Ya Pastor tugiye kuganira gato ku ngingo nk'ebyiri turareba cyane cyane hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urabibuka ko mu minsi ishize ku cyumweru bwo bashatse guhirika ubutegetsi ariko abantu bamwe bakavuga bati biya ni ikinamico ntabwo ari ibintu byari biri serious warabikurikiranye narabikurikiranye nibwira yuko bira niyo byaba ari ikinamico umuntu nkuriya yakipima ku butegetsi ntaburihire cyo gukina reka ari suicide ntabwo ari ikinamico ahubwo habaye mu kagambane icyo nibwira habayemo kugambanira uriya musore cyangwa uriya mugabo kuko yari afite imyaka 41 kuko yari afite bene wabo bavuze ati nuza uzaza n'ingabo zawe tugushyigikira aidha bamubeshya cyangwa se bavugisha ukuri wenda barabiteguye hanyuma akaza kwivuguruza hanyuma kubera ubwoba birumvikana cyangwa se ikindi kintu kitari kigenze neza cyangwa se bakari akagambanira leta ari karimo gute nibyo nyine bamwe bakwita ikinamico niba leta ako kagambanira ari karimo ntabwo byaba ari kera kuko ikinamico n'abantu baba bibumvikanye ku kintu bose ari n'abariya bateye babirimo bikaba ikinamico ariko iyo kagambanira kabaye kagambanira kaba karimo no kumena amaraso nibyo byabaye rero naho ubundi uriya ngo ni Malanga. Malanga. Na wajya yakuza ngo irohe mu rutazima muri buriya buryo. Ukuntu babikoze bariya basirikare. Bariya basirikare bakoze ikintu. Ndavuga bariya baje. Nuko baje bakagera mu gihugu. Ikindi cya kabiri ugomba kwibaza. How did they land? Ntabwo baje direct mu kibuga cy'indege. Bavuye muri Brazzaville. Bageze Brazzaville bavuye n'amaguru. Bambuka umugezi baza mu kindi gihugu. Ese inzego z'umutekano ntabwo zabarebaga. Zabi za Brazzaville bambutse. Abandi baravuga ngo bambutse umugezi. Amato se yabambukije yari ari hehe. Ninde bayateguye. Hari harimo aka ntabwo ashobora kuza ngo bagwe aho ngaho. Some people don't understand this. Kindi gihugu ku airport they were armed cyerekana intwaro barazikuye muri Brazza ariko niba barazizanye ku kibuga cy'indege bazihacishije bate harimo syndicate y'ibintu byinshi bigomba kuzigwa eregisi n'isi y'umwijima ibintu abantu bakora n'ibintu ntushobora nyine kubisobanukirwa neza noneho Kongo ikintu yahise isakuza ngo ibintu ngo ni Uganda Kenya bari babiri inyuma urumva yarabivuze muri Uganda Kenya babigize mu Rwanda ko muri statement z'abategetsi ba Kongo nta byari birimo Pastor no nta birimo ruko araba bivuze there is a ntabwo yose bivugwa n'aba ntabwo ari official statement ya leta ariko hari indi bandi bagiye babivuga bati cyo kandi bo mu nzego za leta ariko Kenya ngo ifite uruhare cyo kuba speculation cyangwa ntabwo tubize ariko kuko president Ruto aherutse kuvuga ngo ya we ikimutangaza n'uko Kongo itumva ukuri babaje Kongo mu nama bati M23 ni abakongomani cyangwa ni abanyarwanda ndavuga ni abakongomani so izo statement bivanaho ibindi byose naba ari abakongomani rero kuvuga ni abanyarwanda ngo ni RDF niki so rero ibyo niyo mpamvu ibintu by'iki gihe biba bidasobanutse kuko ntabwo umuntu yicara ngo avuge ikintu atekereza n'uko arabamuteze amatwi baza kwibaza ibyo ari byo abavugaga se ubwo ko Uganda na Kenya bagize uruhare muri la coup d'etat muri Kongo babishingiraga kuki rero bashingiraga kuvuga yuko
I don't know kuko bavuze ngo ningira ngo batekereje ko bavuga icyongereza Amerika igomba kuyifutanye ifite ibihugu byo muri East Africa yakoranye nabyo ibintu mwibyo ntabwo ari byo bavuga niko bitekereza kuko ntabwo nagiye muri detail kumva aho bahereye babivuga kuko umuntu wabugani umuntu yavuga ikintu ugomba kugira naho uhera as evidence ariko bapfa kuvuga gusa nico nabonye abantu benshi ntaba bakongomani bongera ngo buseka aho rumwe hariko wabo kuvuga gusa icyo umuntu abonye akakivuga titaye kuvuga ingaruka zacyo aguza kukimubaza kandi ibyo nabyo ni ubunyamusozi bukomeye ariko burabikora so rero kuri rwa ruhande rw'ikibazo cyawe bariya abantu barimo n'abazungu barimo n'iki babitekereje bate hagomba kuba hariho ikintu kiri concrete cyagaragaza ko bagera kuri ikintu baza kugikora Brazzaville yabitse ku kibuga cyo okay wenda ku mupaka bashobora kudogenga ndavuga umupaka uri official bava muri Brazzaville binjira muri Kinshasa ariko noneho mu ndege ndegiraje ni ibintu haro barazizanye kuki bazemeye kugira ngo bazinjirane icyakabiri niyo barazikuye muri Congo Brazza Congo nayo yabifite yabi iri mu kagambane kuki se batakwambuka bisanzwe bakanyura no kuri airport nta ntwaro bafite bagera muri Congo bakazi hasanga muri Kinshasa bazihawe nande nabo baba wenda bari gukorana icyo cyo ndavyemera ariko se bazibaha batabahaye na force bari kumwe hakaza abantu bake yabatwagumba kuba ari force indi bategereje ikabahezo n'intwaro nayo ifatanyije nabo ntabwo bari abantu bicaye ahantu ngo umwe n'intwaro mugere mujye kurwana no agomba kuba ari force yari zifite ahubwo yagomba kuzibaha ariko n'itwe gufatanya nabo kindi kuba barategekwa harimo ibintu byo kujisha gukomeye cyane bateye kwa Kabila kwa Kamere kwa Kamere ya Kamere baramuteye bateye no kuri president ariko icyo nacyo wenda cyo nicyo umuntu yareba hanyuma ahubwo twareba biriya bya mbere byatumye banazi nda first place kuba barateye press y press x byo bera bishobora kuba arizere impamvu umuntu yaje ariko ibyo ni ibintu by'ingenzi umuntu yareba so rero ntabwo yari kinamico kari akagambane kandi muzumva kako kizazo bizasobanuka ibintu biriho muri biri yisi biratangaje n'umuntu kubyibaza kuko abantu barebye gusa abantu ngo bapfuye twabafashe bikaba ari byo bavuga ariko ntibarebe byatewe n'iki byaje bitwishye byabaye kuri cyo cyakabaye kibazwa muri nambe giri cyo bitubwiraho nyine nibyo mvuga ntabwo ntabwo byarakaga ntabwo byari ikiramico karakagamba rikakore uriya mugabo ajya kuza first of all katuvura mugabo wariwe uriya mugabo ayo mu gisirikare cya Kongo yavukiye muri Kongo yigeze no gushaka kuba umudepite mu ngoma ya Kabila biramunanira bimunaniye ngira ngo ararakaragira ari umurakare ajya kuba hehe kandi ukuntu yazamuye yije mu gisirikare muri 2006 niko no na 7 mu mwaka wa baye captain bise byashoboka muri 2010 nibwo yarangije kari ya gisirikare ashaka gushyiraho noneho ishyaka n'imini gutora amatora kuba umudepite kuko umudepite aratsindwa atsinzwe ahinduka umurakare nibwo yagera muri Amerika ajya guturayo abayo kuko yarasazwa hazi ko bari baragiyeyo kera muri 2003 no mu 1993 bari barahungiyeyo noneho aratangira kuba muri ubwo buzima biza kurangira bigenze bite biza kurangira atekereza kugaruka muri Congo ariko mbere yuko agaruka muri Congo yari yashyizeho ishyaka iryo shyaka ryari rigamije iki guhuza abadiaspora noneho akagarura Zaire ya kera niyo mubitaga yari yashinze umutwe w'ishyaka witwaga Nouveau Zaire ubwo rero atangira abantu kubyumva batyo no kubitekereza kandi baramushyigikira ariko bakamushyira muri kamere ye yari yaratekereje yuko kongera kujya muri Congo akayituramo cyangwa se akayiyobora byagomba gushira kunyura mu ntambara ntabwo izo atekereza ngo araca mu mayira asanzwe azwi ari democratic si yo kuba demokarasi nabaho ushobora no gutorwa tunagere ku cyo ushaka ni ibintu bagenda badushyira imbere gusa kugira ngo batukure atesha umutwe so niwe wahitamo iriya nzira yahisemo iriya nzira ntabwo yahisemo rero kubwe ngo akore ikintu kiri suicidal kimeze nk'ubwiyahuzi
ngo azagwe hari agiye gukora bire yakoze ariko byakunda gusa cyo dutekereza ni cyo gicyo tukaba twibwira ko ahubwo abakora ubushakashatsi bakwiye kureba muri Congo ya Brazza kuntu bahaje kuntu bambutse nabandi babagambanye bari mu gihugu babakiri cyo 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 tureba gusa nkibaza ese iriya coup d'etat yiza kunyura mu bwo yari muzihe nyungu sinzi kuko hari n'ikintu bazo tukinyuze bwo cyaba kiri muzihe nyungu cyafashe cy'abantu gutsikidire we ntiyizanye sikidire we yakoze ndi ha coup d'etat sur string direction bara mupangiye aba president kandi abamupangiye nabo bashobora kuba barakoze na biriya actually biriya bintu bashobora kuba babikoze kugira ngo haze kuba ikindi kintu uko buriye cyozi cyangwa icyo nibwira ntabwo byakomeza kuba kuriye bagomba kureba inzego z'igisirikare kongera kuzipaginga hari n'abashobora gufata bagafungwa n'ibindi bintu kwitwaza kavuga kagajagari kabayeho bagakora ibintu ariko bagamije yuko ibyo bintu bishobora kugera bite bishobora kuba byazana noneho kurushaho amajya akomeye ya pastor reka tuveho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tunyarukire kuri Kapiteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso coup d'etat zirimo zirarata buri hafi buri munsi hafi buri munsi Traore roho nazarusyaho naho bwekera yuko Traore ntabwo ni nko kureba bagize Thomas Sankara ikibazo bafite ntibari babona umuntu wo kumukoresha ahubwo bakwibaza kukizo za coup d'etat zirata buri gihe kuki buri gihe haboneka abantu bagambana kandi bashaka kumugambanira cyashyira cyo gomba kwibaza byumvikane ko mutekano we ntahuri kandi nta n'umuntu ashobora kuvuga ati nzakuraho ubishyire huyu wera ni we nizeye bizamera ari ikibazo gikomeye cyane kandi urende ari mu ntambara intambara y'abajihadisti ko ejo nahoze ndeba hari abantu barenga 12 mu bashinzwe kumurinda batawe muri yombi urumva ni ikibazo abamurinda niba aribo hari hari fretira aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo natareba neza agomba gushakisha force yindi ivuye hanze agashaka abantu bamurinda batari bariya bene gihugu ahemba nibwo byakunda wenda akaba yaryaho kabi ariko nabwo babandi babijeramo kuko abakora biriya n'ubundi barahari bararekereje muri bariya abayobozi bo mu bihugu bya Sahel urari niba rucaho gutinya cyane kuko kubera amagambo avuga n'uburyo avuga ibintu bikaba byatuma abaturage benshi babyumva nabo muri ya bihugu bindi bashobora kubyumva so ni ikibazo gikomeye kuko n'ubushake ko Nigeria amavuta yayo ubona anyura muri Gabo anyura muri hariya muri Bene ngo barayahagaritse amavuta ni ukuvuga peteroli ifite peteroli icukura inyura muri Bene ikagera ku nyanja ubwo ngo barayihagaritse izo frustrations nazina zizana ibibazo muri kariya karibu nk'umwiryane twavuze ushobora gutomboka buriya umuntu muzima ureba yakabereba yuko nayo ko wasitakibaho ni ibintu biri bumaze na gusa kandi rero reba nka za coup d'etat zira za coup d'etat zira reba coup d'etat yabaye muri Gabo yabaye muri Gine na biriya byabaye muri Senegal ufitemo akantu zira coup d'etat zabaye muri Gine na Gabo ziri pro French ubu zifite stabilite ntabwo zifite abantu babyirukanye inyuma uriya koroneri lieutenant koroneri Amadou Doumbouya ubu ni general ese ashobora kwita Fredy Basho noneho ni ukuvuga ngo aha amaze kumeze kumera kuriya ubungubu noting ikintu kimwe kuko zo iyo muri Gabo niyo muri Gine Conakry kuki zifite amahoro kuki abazikoze badafite threats buri kanya noneho ziriya zakozwe n'abariya kuko zo zita sicyo n'abanyaburayi abarusiya nibo bazirimo baragerageza kuzisogana izindi kandi zose ari coup d'etat zose ari coup d'etat zari coup d'etat mbi niba principal of coup d'etat bivuze ubutegetsi butanyuze mu bushake bwa rubanda zose ziba zigomba kuba ziba condemned equally zose zikaba zakwamagarwa ariko ibyo ni siko bimeze uriya mwana afashe ubutegetsi muri Senegal yabaye nk'aho afite
nawe ni nk'umwikomo ntabwo akundanye n'abafaransa cyangwa urayibura uburengerazuba muri rusange ariko we ntiyeruye yeruye kandi yaratowe na rubanda ubwo rero ni ukumwigira gahunda ya twari tugarutse kuri Traore urabona amaherezo ashobora kuzashyira igihugu ku murongo cyangwa icyo cyo ndakikubwira giguhakarira ntabwo igihugu azagishyira ku murongo ibyo byo ari ukuvuga ngo bazamuvanaho ryari byo simbize ari ukuvuga ngo igihugu azagishyira ku murongo ntabwo bishobora gukunda kimwe cya kabiri cya Burkina Faso kirimo amaboko y'abajihadiste kandi abajihadiste bagomba guhabwa imbaraga no kurushaho guhabwa ibyangombwa kugira ngo barusheho kuzana instabilite mu gihugu kandi twebwe abanyafurika kenshi n'ibiserikari byacu bigirwa n'abantu badafite disipuline buryo bafite imyitwarire y'igitura y'ikinyamusozi aho bageze bakaba bakora amahano bakaba barasa abantu bakaba barya ibyabo noneho n'iriya sapoti bakeneye muri rubanda ntibayibone ntabwo bafite siyasa yandi siyasa nzuri ntabwo ihari urugamba ni ikintu gikomeye cyane ntabwo urugamba ntabwo imbunda yifashishwa ni igikoresho kiza mu ntambara ariko ntabwo ariyo kamara hariho n'ibindi bigomba kwa kampaninga imbunda ikibazo gikomeye cyane ya pasta reka tunyarukire mu burasirazuba bwo hagati Ibrahim Raisi wa Irani yarishwe cyangwa yapfuye mu mpanuka nk'uko twabyumvise njyewe ntabwo nashobora gukonfaminga cyamwishe ariko njyewe likelihood icyo ndeba ntekereza kandi niba ko kizasohora ni uko yishwe nk'ubwo hari imyigaragambyo aho bagenda batwara igineza aho batwara umurambo we imyigaragambyo ivuga ngo Isirayeli igomba gupfa death unto Israel byumvikane ko kuki bavuga se Isirayeli baravuga Isirayeli barayikeka cyangwa mu ibanga bazi uko ari yabikoze ubwo rero uko iminsi ejo nibamara bazamuhamba ku wa kane ejo ku wa kane ubwo ni ukuvuga ngo nyuma yaho ashobora kuzuva amatangazo anyuranye afite icyo avuga kuri bino bintu byabaye bino bintu byabaye ni ibintu bikomeye cyane ibintu byabaye muri Congo ibintu byabaye hariya ni ibintu bidasobanutse tashobora kuba watanga ibisobanuro imodo indege zaje zimuherekeje ntacyo zabaye kuki yariyo yabuze yayobejwe icyo tugomba rero kucyumva tukacyitegereza tukareba naho ibintu bigana nyuma yaho biragenda bite nyuma yaho nyuma yo kumushyingura abantu bitege iki nyuma yo kumushyingura abantu bitege gahunda yo kurwanya y'ibigiye gukurikiraho by'amakimbirane yuko agiye gukara kuko abahezibora bamaze guhabwa intwaro zikomeye cyane zo kugaba ibitero kuri Isirayeli no kwirinda kuko niba Isirayeli bayigabyeho ibitero kandi no nayo ikabatera barashaka kureba uburyo bariyutirayizinga ibitero byayo byo babagabo ni ikibazo rero gishobora kuzana ibibazo bishobora kuba byavamo akaga gakomeye cyane kandi gateye ubwoba ariko iyo mvuze statement z'uburyo biriya bintu byagenze abantu barakubwira bati ikirere nticyari cyifashe neza bakagira n'abandi bavuga bati bamwicishije leza bavuga ko indege yabanje gushya mbere yo kugwa That one is very important. Indege ubundi iyo kurashize ni ibintu bigomba gushya. Nose yashyite yahirite mu kirere. Kereka harimo ibombo. Harimo ibombo ikagaturika. Ntabwo ubundi byayo kwiriye kuba byamera bityo. Gusa abavuze bati bafite igitekerezo kizima. Ni ukuvuga ngo kiriya kintu tuze direct attack. Bashobora barabikoze kandi icyo ushaka kubwira bariya abayobozi ubuyobozi bw'isi n'abariya bayobora isi bose n'abayobozi ba Irani barimo bene ubwo bugambanyi baba burimo kuko bakora bakuri ibyo basabwa n'ibyo bakora nakubwiye ko ikigomba gukorwa ni uko intambara ya gatatu igomba kugira ubukana igatera imbere kugira ngo itere imbere ni uko agenda haba bera utwo dutendo dutuma imitwe y'abantu ishyuha intambara zikarushaho gukara niyo mpamvu rero twavuga tudashidikanya ko ntabwo yari impanuka isanzwe kandi n'abari impanuka isanzwe hawe ziriya fog bari bayizi bagomba kureba ati ikirere ntabwo kimeze neza reka duha twe kugenda ariko kuba baragiye bumvaga yuko bajya kubindi gushitika nta kibazo gihari cya fog ariko abantu bagenda bavuga za fog that's the press misleading the misleading work of the media
yaba wista bese uburyo bwo kubitangazamakuru ko yego ko nahise mbona mu gitondo narebye kuri Al Jazeera bo instead mu mwanya wo kwandika ngo Ibrahim Raisi died banditse killed yes hey he was killed kuri Al Jazeera yabarabo so kuvuga rero he was killed or he died okay bashobora kuvuga ati killed bashobora kuvuga ngo he died in an accident he killed was killed by killed and died biratandukanye ko ariko rero ariko se bavuga ko yuvuze killed ushaka kurona warigenga yuko ivuga ni cyamwishuwe umuntu nase bavuze killed by who acho bavuze ko so we are erega ibi bintu birimo nico ngesha gutega integuriza abantu bari kuri sida urimo nange ndimo nuko tugiye kubaho mu bihe bigoye okay abantu benshi bashora kumva ibintu rimwe na rimwe bakumva yuko biri kure cyangwa se banabironka bo intuza ariko ikintu gikomeye cyane nuko nta imbere yacu hatameze neza hari ibibazo bikomeye cyane n'imidugararo n'ibyago bikomeye ariko pase yivuze imbere yacu ntiyameze neza n'iryari imbere higeze hamera neza no nokuvuga ngo ukugenda wegera umuriro niko ubushye ugera burushaho gukara mushora kuba tugiye turakujugunya mu muriro bishora kubanza bikavugwa mu magambo nko bakaza kuguhambira bakaza no kukwegereza uko urushaho kukwegera niho ibihe biruta niko urushaho gutera ubwo bano kandi no kurushaho gukara ku buzima nico twavuga rero yuko ni yisimeze ya erejira mbe bikomeye cyane bibi first of all abantu bayobora isi n'abagambaye bafite mission yo kwica inyoko muntu kuyirimbura twavuze yuko bafite gahunda yo kwica miliyari eshatu myaka 2025 yonyine iri imbere none bazabigeraho bate they have to provoke a formidable cataclysm ikintu cyatuma habaho ibyago bikomeye cyane mbese rero tugomba kuba maso niyo mpamvu ibyo byo uzabona haba ari mu kigaza cy'ubugambanyi nta kintu cyoroheje Pastor urupfu rwa Ibrahim rushobora kongera kubyutsa bimwe twari tumaze iminsi tubona hagati ya Israel na Iran byari Yes rode byatangiye uko ari gahunda Israel yamaje kubona threat abayirwanya barimo barashaka baravuga yuko barimo bagiye kongera ibikorwa byo kugutera kuri Israel kandi Israel is disparate kugira ngo yirwaneho kandi Israel ubu bisigaye iri mu kantu kameze nk'intuza no kushyikiwe no kubaho gukomeye ariko abantu benshi barashaka no gutwara ministeri w'intebe wa Israel ngo bamutwarira he kumutwarira he n'uw'ingabo naho n'ubwo n'uwa Hamas bene nk'ibyo bintu byo kubeshya barabatwara se nkande bose baratwara bababwira ngo irahise babakorera iki icyateje intambara ntibakirebaga cyatumye abantu muri namero tariki zirwe z'ukwa 10 abantu bijira mu gihugu bakica abantu muri buriya buryo kandi bari abantu bagahungira muri rubanda ese bari abantu bakurute muri rubanda Israel yewe buri kintu cyose Israel ibyo ikora ntago ari byo shyiki na bari ibyo bakora si bishyiki kuko ese ahubwo ubuso uburyo bwiza bwarushaho kuba bwiza n'ubuye ubwakabaye bwiza baba baraburenze aho ufata abantu ukabatwara abantu ukabica ejo numvaga ikigero kivuga yuko abantu nka 70 muri bari abantu uzagwije barabishambira Hamas ya Hamas yarabisha muri bari abafashwe ubwate so kugira ngo bari kuri cyangwa barinde ba mugani bazabagaragaze baragenda babica none se niba babica wowe nka nyira abantu barashaka yuko ukora iki ha kandi baba bandi bakwica bari muri muri ba bari rubanda rwa rundi ruri hariya none se aho kanu yagiye nibaza how can you avoid it bemere se Israel itsindwe ivuge ngo turatsinzwe turahebye n'abantu bacu abantu barigaragambya abantu bose burya ni bamwe murita ngo niza n'abantu babo ngikore ku buryo babataha batahe hawo hari conditions zone bagomba kugwa none sizo conditions bazazemera niba bavuga bati bwo abayahudi mwese nimwemere muve muri Israel hano no butaka bwacu bwa Palestine iyo ni condition none se babyemera bakwiriye kureba nabo bagashyira mu gaciro Pastor reka dusoza wabonye ko wa mugani ibyo bya ICC waruvuze Amerika ari kwita ibyamagana ivuga iti ruwa rukiko
yabonye ingengo y'imari ya rura ukiko Amerika itangamo 65% kandi ntabwo ari uwa ntabwo yasinye yabone signature na Israel nuko nikimo urabona biriye bintu atari gukomeza kuyobyura ari no kujujisha abatuyise ariko se abo kantu kumwiye 65% nkuko yatanga amafaranga muri UNESCO ahantu hose na za OMS kandi gatanga amafaranga muri Tasayinzi uvuga ngo ni ikintu cyashyiriweho abandi bantu ntabwo cyashyiriweho abanyamerika kuko ntabwo basinyiye kujya muri ibyo bintu none wavugute yuko abo bantu wavugute yuko ibyo bintu ari ibintu bizima dore impamvu atari bizima uwagishyizeho agishyigikiye ntikimureba ni intwaro yashyiriweho abandi sizi umuntu wavuze ngo yashyiriweho arahoze nabonye wanditse ngo yashyiriweho ngo abirabura and other thugs like Putin ngo n'izindi n'andi babandi bameze nka Putin so guhagarara ukavuga Putin ngo ni thug no who is not a thug bose abantu bose bari ku isi nuko twebwe abantu bacu hari ukuntu baba barigishijwe bakavuga ngo Putin ngo ni nka Hitler ngo ni paria n'igihugu cye ngo ni paria ibiro bimeze bityo abandi bakongera bati bakavuga ibi none bakavuga ibyo bishakiye ariko ntibari bakanguka ngo bamenye aho isigana n'uko ibintu biteye gusa icyo gihe nababwira turangiza ni uko dutekereza ijambo ry'Imana yuko Imana yo mu ijuru yaturemye yamaze kuducira inzira izwi iyo nzira y'agakiza kacu ivugwa mu muntu umwe wenyine kandi abantu banga ariwe Yesu Kristo kugira ngo abantu bakize tuve muri isi twimuke tujya ahandi abo numva ngo bashaka kuzajya gutura kuri Marisi abandi bakavuza induru ngo bafite za bankazi cyangwa ibyo bazahijya kwihishamo abo bose no guhungira ubwayo mu kibunda none se pasta ukomoje kuri Putin arajya gushyingura mu sangira ngendo ariwe wagezeyo mbere ni ukuvuga ngo wagomba kujyayo kandi mu kujyayo hari ntagiyeyo gusa agiyeyo ko agiye gufata igihugu cya Iran mu mugongo kandi birumvikana n'ibindi biza kuvugwa Putin kuri Putin agomba gukora iperereza rigomba gukorwa bano bantu bishwe n'iki ntabushaka kwica abantu nk'abari yamuvuye muri kintu cyoroshye erega intambara ya mbere isi yose nuko yatangiye bishe umuntu barangije kumwica igikomangoma cya François Ferdinand It ended up causing a war. So nibi ngiyo niko bimeze. These conflicts barazibora zibagarira. Bira ngo bibi ntambara intandaro ya kaga gakomeye. Putin se burawe yagiye muri Iran yizeye umutekano wate mu kirere. Yagiye afite indege nge za Sukhoi zimuherekeje. Zimukikije. Kandi kirere kitegekwa na bashebuje. Erega kiri nacyo ndumva ngo afite. None se ndi umuhiga. Ninde wamuhiga se baramushakaho iki? Uwa Iran se ninde wamuhigaga? Uwa yamushakagaho iki? wa Iran kumuhiga agapfa ni ukugira ngo Putin abone uko ashyira mu bikorwa kuko niwe ushyira mu bikorwa ibintu bariya n'abantu bicaye kuri ntuza ushobora kwicwa uriya kwa musacrificing ariko kugira ngo icyo ushaka gikorwe Putin ntabwo ari umuntu kuko Putin napfuye ibintu byaba bihagaze ya gahunda y'intambara y'isi yose yabikozwemo usibye yuko ntazi uko byandakunda kuko uwamukurikira uwamusimbura se twamujya ari uwe bariya abantu bafite hierarchy igenda ikurikirana nuwamukurikiraho yakomerezaho ni nk'uko wa wundi wari wayoboraga Wagner ari uriya ntuza Prigojine hafi ariko system irakomeza noneho barayintegra neza icyo bashaka gukora kibazo gikomeza ya pastor reka dusoreza ya murakoze imana ibahe umugisha murakoze nabo badukurikiye ya ariko Amerika iyo habaye ibiganiro kibanza nta namwe wacu tebuka ntawe ntabo yivuga murabibona murabizi mu gacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuri ivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare